bakunze gukurikiranya BTN TV gahunda za BTN TV zigenda zihinduka kanya ko kandi reka dushimire uwatugezaga amakuru uyu mukobwa wacu Paula dushimira bakurikiranya amakuru mu Kinyarwanda reka tubabwire urumva ibiganiro bya BTN byo birakomeje twakiriye umwe mu bantu mukunda cyane witwa Sarongo Sarongo afite ikiganiro kizahoraho kuva ku cyumweru isayine kugeza isatanu reka rero tumwakire muri studio za BTN TV Sarongo ikaze kuri BTN TV Murakoze cyane kunyakira kuri BTN TV Vision urisanga ndisanga ni mu rugo amasaha bampaye nubwo ari maremare nagombye kuba ndi mu rugo naryamye ariko ni meza kuko abantu bamwe na bamwe bari mu rugo bareba televiziyo kandi ubushize ndi hano twaritse abantu ko nzaba ndi hano n'ubundi uyu munsi nimutangazwe ko umuntu nambaye imyenda y'imyeru mvuye muri siporo muri siporo uyu munsi cy'umweru mba ndi muri siporo kuko mfite n'ikipe y'umupira bayita Muyange FC yo mu mudugudu ntuyemo yego twakinnye n'indi kipe yo mu karere ka Bugesera ariko ituye mu kagari ka Kanazi twayitsinda ibitego biri kuri kimwe ni derby niho mvuye nza hano Ndiyo mpamvu muri uyu munsi nambaye gutya nambaye amajeze yego izi jeze nambaye ntabwo za Muyange FC nanjye nari umukinnyi nazivanyemo ariko nambaye nyine nk'umusportif nambaye nk'umusportif mu kanya amwira ati ngiye kwitera utuzi nanyize mu kiganiro meze neza mfite fresheri none ndabona uhageze umeze neza ariko ibyo tugiye kuganiraho ni ese imyizerere yacu tuyibonamo ibisubizo yego Ibyo tugiye kuganira. Imyizerere yacu tuyibonamo ibisubizo. Ese koko tuyibonamo ibisubizo. Imyizerere yacu tuyibonamo ibisubizo. Tugiye kuganira muri aka kanya. Kandi noneho tubararikire. Ibyo nabijeje. Yandobani. Indobani. Indobani aza kuzama mu minota nk'ingahe? Indobani nibigera mu minota bibaye saa tatu n'ingahe? Abaye saa tatu minota makumyabiri n'icyenda, makumyabiri n'itatu. Makumyabiri n'itatu. Abantu dukurikira aka kanya. Bamwe mukaba mufite ibitotsi mushaka kuryama abashaka kuryama ngiye muryame ariko muza gucika indobani ntuzabaye ngo ariko indobani yagenze gute kuko Sarongo yatubwiye indobani ngo tukaba twaryamye tayibonye ngo mudusubirizemo muzaduteza umutwe uwo bitotsi asarura iki ingonera ingonera ubwo niba yamaso kugira ngo akurikire indobani mukanye mukanye kandi ukuntu yamaso mu no kureba ko nanjye ntabwo naryamye natwe ntitwaryamye twaryamye kandi mukanye nabandi ari muri kontrol ntabwo baryamye televiziyo ni ikintu kigari cyane kiba cyarabagiyeho kugira ngo mushobore kugikurikirana niyo mpamvu rero yo kurya televiziyo ntugatekereze kurimo kubona amashusho hariya yizana hari abantu benshi baba bicaye kugira ngo ushobore kubona ibyo ushaka hari inzira nyinshi yabyanyuzemo kugira ngo batubone gutya mutubone twicaye gutya tuvuga mukatwumva tukatubakanuriye amaso mukatubona yego kandi n'amatwi yanyu akaba twumva n'amaso akatureba natwe tuba twigizemo ko batunze ibyanga bikunda natwe tuba tuzi ko mutubona kandi mukatubona koko yego niyo mpamvu mwicaye hirya mutubari ya benshi bafanaga Arsenal yatsinze mwishimye ba Man United ubundi baratsinze Man City barababaye igikombe cyo mu Bwongereza muri shampiyona mu Bwongereza twese turagishaka kugira ngo nayo kigende neza shampiyona y'u Rwanda igiye kugaruka aho Sarongo ngo ndibayo itoci yanjye igerayo Arsenal imaze gutsinda Arsenal imashaka igikombe Man United muragishaka Man City muragishaka ariko harimo umwe wigiza nkana cyangwa wari gatatu uzagitwara arahari ntabwo mubabwiye ariko muzamubona ngira ngo rero dukomeje ko wampaye ikaze aguhaye ikaze byarangiye ndakomeje ese koko babyeyi bacu ba data ba mama bakuru bacu abanduta n'abo nduta ikibazo kiri hariya mwakibonye insanganyamatsiko ikiganiro ni impamba y'ubuzima impamba y'ubuzima ni impamba impamba kera ni ikintu wafataga ugashyira mu kintu ukagenda wagira ahantu ushonje ukarya yari ifunguro ni ifunguro ntabwo ari ikintu wafataga ngo ryari ifunguro rizagutunga mu rugendo rizagutunga ryagomba gutunga mu rugendo ufite mu rugendo ufite rurerure aho ugeze ukarya kuri rya funguro ukongera ukarihambira ugakomeza wagera ahandi ushonje ukongera ukarirya paka ukagera aho ugiye udashonje none impamba y'ubuzima ufite izakugeza ku buzima ku iherezo ry'ubuzima ni iyihe icyo ni ikibazo ugomba kwibaza ni ikibazo ngomba kwibaza
jewe rero nkanje ubizi umuganga wa kinyarwanda nzi cyo bita impamba y'ubuzima yego mbe ubuzima ya mbere no kugufita ubuzima bwiza so ko wariye kawunga cyangwa umutsima w'imyumbati cyangwa w'umasaka cyangwa w'ikigage cyangwa ubushera cyangwa ari umuceri n'ibishyimbo cyangwa inyama n'ifiriti ahubwo impamba y'ubuzima nuko ukontrola ubuzima bwawe ukamenya ubuzima bwanjye buterwa n'iki kugira ngo ubeho umere neza yego kugira ngo jyewe mbe ndiho binsaba iki kugira ngo jyewe mbe ndiho kandi ubuzima bwanjye bukomeza biransaba iki nihe contribution shobora gutanga kugira ngo nkomeze kubaho nicyo ugomba kwihora wibaza buri munsi mu gitondo saa sita na nimugoroba kugira ngo ushobore kumva ko ubuzima bwawe ugomba kubaho koko kugeza ku iherezo ryabyo iherezo ryabwo iherezo ryabwo ntabwo ari wowe urigena rigenwa n'Imana umunsi w'umuntu ngo n'umwe wo kuvuka no gupfa n'undi niko bimeze ibyo tubyemera nk'aho n'ababivuga gutyo ijana ku ijana ariko noneho umunsi ntabwo uzi umunsi ntabwo ukoze iki ntabwo uzi niba utazi uwo munsi rero wowe reba ubuzima bwawe umunsi ku munsi umunsi ku munsi ndashaka kubwira abantu bagenzi banjye b'abagabo kakanya mwicaye mu kabari murimo muranywa inzoga murarya burushete muranywa amabyeri murarya amafiriti murarya ibintu byose byangiza ubuzima sinavuga ngo ni bibi kuko hari ababikeneye kugira ngo bibafashe ariko wowe ufite ibiro 75 80 90 ijana na 230 ibyo biro byo birabalansinga n'uburebure bwawe ubuvuzi gakondo buzanya n'ubuvuzi bwa kizungu ubuvuzi bwa kizungu butubwira yuko niba ufite biro niba ufite uburebure bwa santimetero 180 180 ni umuntu muremure utagomba kurenza ibiro nibura ubwo ni metero 180 cyane metero 180 metero 180 ntugomba kurenza ibiro 70 nibura 60 yego ariko ugasanga umuntu afite ibiro 100 afite izo metero ubwo uba bimeze gute mu ibare afite ibiro afite ibiro 100 ufite metero 180 ibyo biro ntabwo bihwanye birahura ntabwo bihura ntabwo bihura ni ukuvuga ngo umubiri wawe waramaze kuwuremerera kubera rwa ruti rwawe rw'umugongo rwicayeho bya biro wamaze kuwuremerera ikidakirage ririya imbavu y'amabondo yabaye nk'aya mutamu aya musheru izo hene zitwara gutyo cyangwa zarasumbamitwe na za ngabo z'inka zamaze kunywa zikageza iriya ariko izi nka ntacyo zitwaye uragenda ugomagoma ntabwo ushobora no guhumeka abaye kadahumeka kadahumeka kubera ibiro kubera ibyo urya n'ibyo uruha mu gifu cyawe ni ikibazo nimushaka ntabwo sara umunsi nza kubigisha ku bijyanye ngo mvuge nomero kwa kwa kundi mwumva abaganga birirwa batanga nomero zabo ngo 0 7 8 ntabwo ibi n'ibi no sara ngo ntabwo aribyo binzanye kuri televiziyo ndashaka kubigisha ubuzima ariko na nimero ni ngombwa bagomba kwikenda kugira ngo yes murayifite ndanayitanga ariko ntabwo uyu munsi bagomba kumva ko ndi muri business gusa ngomba kubanza kubigisha ibintu byatuma ubuzima bwanyu bugenda neza mwese abicaye ngo muri salon no kundeba n'amaso yanyu abari kuri internet kuri za Facebook no kunkurikira za Instagram naho muraza kumbona mugomba kumenya ubuzima bwanyu buhagaze gute bugenda gute movement yabwo ni iyihe igihe bino biro byanjye bigeze ahangaha urasika kurwara diyabete niba utayifite urasika kurwara umutima n'umuvuduko abo ni abaganga ba kizungu bagombye kubibigisha ariko benshi barabibigisha ku mateleviziyo atandukanye hano mu gihugu no kuri za YouTube zitandukanye hari abantu nabonye babyigisha ariko ntimwumva ariko ubuzima bw'abasogokuru bacu ariwe nemera ntabwo bwageze bubaho nta kinyejana kigeze kibo nk'ikinyejana tugezemo cyarishize ubuzima bwacu mu kaga nk'ikinyejana tugezemo
umakanya ntera amabuye kinyejana tugezemo ni kinyejana cy'urubyiruko urubyiruko umuntu arafata icyuma cyakiri bagita ngo ni ibyuma bya nguvu bakabigotomera abana mushaka gukina umupira mufite ejo hazaza za basket football cricket n'ibindi mwava gutsinda nkuko nambaye jeze naje nje kubigisha warangiza ukavuga ngo ngiye kunywa ibyuma ugafata icyuma ukavangamo na fanta ukagotomera warangiza wagufite udufaranga ugatumiza ifiriti ugatumiza imice mini brochette n'ibintu byose bigorora mu mbavu ni byiza ariko ibintu ushyira mu biri wawe yaguha ejo hazaza ufite imyaka 15 yo kubikora bishoboka bizagira kubera imbata nimara kubera imbata uba imbata yabyo umere gutyo future with abantu mubona mu bihugu bya West Africa numva turusha umupira West Africa nano mu baturanye mu Buganda na Tanzania abantu bakina umupira ntago bakoze ikintu kitwa inzoga mu kanwa kabo ntago itabira igera mu kanwa kabo ariko mwe gusanga umuntu ajyarwa ikimogi bravo nabagore wapi bara bakinyo n'igihagabo wino sheri wanjye ukamuhamagara sheri wa ukamuhamagara akigira hino kubera ko watsinze wabaye umustari wavuzwe mu Rwanda murakina umupira ngo murashaka kujya gukina ngo niburayi ntabwo muzagera twego tuzenza dupfa twitobonye abastari beza mu Rwanda kandi twebwe dufite imibereho myiza kubera ko dufite imiti imiti dufite ya mbere n'ibyo kurya dufite ibitoki na tirere dufite intoryi ushobora guhinga na tirere dushobora kugura mu isoko nziza dufite inyanya zacu dufite n'ibindi dushobora kurya byatugara mu buzima ariko ibyo bintu twarabitaye turashaka ibintu bya kizungu dufite n'amateke n'ibijumba dufite amateke n'ibijumba dufite imboga za dodo nziza dufite imboga za dodo nziza urakoze cyane none mwa banyarwanda mwe buno buzima bwacu murumva dushaka kugira ngo tubeho ubundi umuntu wese uri kwisaharanira kubaho abantu bacuruza bira bintu baza kureba nabi sarongo abantu bacuruza bira gufu bacuruza ntabwo mwanze nanjye ndabinywa nanjye nshobora kunywa akabyeri nshobora kunywa henikeni nakundaga pimusi namwe kuri mitsingi ariko ndacyariho kandi ndagaragara nkaho ntashaje ntabwo nshaje nta nubwo ndi umusaza ariko ndabigera ushyira mu rugero rwabyo ntabwo binyobora ariko uzasanga umuntu saa munani agira ndagira mu rugo saa ngapi burakeye burije ni wikendi ubu ngubu ni cyangwa gusa ni wikendi umwaka urarangiye nawe utwika kandi ugiye gushya ntabwo uri kuwutwika ari wowe witwika ndabwira abantu byagize imbata aho bitagize imbata ntabwo bibareba kuko n'abazungu n'abakristiyano n'abariya ba mesi bafite ako bakoresha ariko mu rugero kubaransingira ntabwo tubishobora ntabwo tubishobora kubaransinga ibintu kubera iki tutabibaransinga kandi abantu benshi ubisangamo ni abantu bize bafite amashuri bagiye no muri universite babaswe n'ibyo bintu gabanya ibiro byawe nubona ufite ibyo biro umeze gutyo umenye ngo ugiye gupfa murasatira urupfu uri umukandida uri uriyamamaza kumva usorora usorora gutegereje n'umukaritsi iwawe ariwe uri kwibwira ngo ngwino njyane ngwino njyane ngwino ntware ngwino ntware hari abantu nabonye barwaye amadiyabete ni abakecuru bafite ibiro hafi nka 200 banini cyane bazana umugati bawusize marigarine bashyizeho ubuki bashyizeho ibyo bintu byose by'ibirungo bikenewe umugati barangize bakavuga ngo yamara kubinywa iminsi ibiri ngo isukari yazamutse none se isukari yazamutse kuko itazamuka si wese uri kuyikurura kandi ari kubinywa kwizamura wamuha igikoma nta kintu cy'amasaka kirura agacira nyuzamo rimwe na rimwe niba ukumva icyayi niba ukunda imigati ni ibintu byiza ntabwo ndimo kwica amasoko yabyo kubera ko abicuruza mwebwe mubicuruza ntabwo gupfa kwacu ntacyo bibatwara twapfa havuka abandi buri munsi havuka abandi bakiriye havuka abandi bakiriye mwebwe rwose abantu b'inganda ntabwo mwebwe gupfa kwacu bibareba ariko genda abwira abantu kugira ngo bashobore kubalansinga bino kubera ko turyohera ni byiza cyane
ariko tubalancing mujye mutwigisha no kubalancing ibintu sarongo ntago uyu munsi kuri televiziyo ndimo gutumwanya ndababwira ubuvuzi gakondo kuva kera gakondo yahozeho twanwaga zabambu twanwaga ibinetenete barasabikaga twarasabikaga twakoraga ibijaburo by'abana n'iby'abakobwa n'iby'abasore twakoraga twanwaga imibirizi twayivuye ntago muyiza abantu bamwe muke ari tukanwa ibyo bita imiravumba imiravumba muravumba bavuraga ibicurane n'inkuru abandi bakanwa igicuncu igicuncu ibyo byose ni ibintu byakinyarwa n'ubu kandi birahari ariko abenshi batabizi ibyo byose rero iyo binyweye ibintu bisharira mwebwe banini mugerageze iyo miti muyishake hafi yanyira begereye mushake ibyo biti fata uruvange rw'imiti na fata imiyembe ufata amavoka ibyo byabyo ufata ibyo by'inturusu ufate ibyo by'imicungwa iby'indimu urumva n'ibindi byatsi bikwegereye hafi aho ngaho ubivange mu isafuri biteke mu gitondo uzajya unywa ibikombe bibiri bibiri ushaka kugabanya ibiro byawe ni ibintu bizagusharirira ubinywe bizagabanya ibiro kandi biyungurura amaraso biyungurura imyanda yose mu mubiri wabisohore bizagusharira ariko bifite icyo biri gukora mu mubiri ntuzanzane amafaranga yawe ntabwo nyakeneye gakanya bizagufasha uwo mutu uzawuboneye gusa ariko nawe reka mabwire n'abandi bantu mu rugo ngaruke ku murongo noneho amanda ndiye amasaha ageze amasaha turacyafite cyafite umwanya baraza kutwongera n'iminota yacu wenda abantu mu rugo ufite abantu b'abasazi mu rugo umuntu agasara agatuma utwe aho ngaho mu byaro za gicumbi mu majyepfo mu majyaruguru mu ntaburasirazuba mu majyaruguru mu mpande enye z'igihugu ndetse n'abari i Burayi Amerika mu Bufaransa mu Bubiligi muri Aziya n'ahandi mufite abantu barozwe noneho mubizi neza ariko mwagiye mu Mana imyizerere yacu ndagaruka kuri wa murongo ese imyizerere yacu yadukiza ese imyizerere yacu twizereramo iradufasha njyewe nizerera mu Mana ndi umunyagatolika njyewe ndi umusilamu genda umusilamu genda umugatolika genda umurokore genda umumasayi dufite ibyo twizereramo njyewe ndi umuprotestanti ndi umuki abasilamu salamu alayikum ni ukuvuga ngo imyizere twizeramo iradufasha ntago saro ngo ugenza mu idini yanjye ndayizi ariko ntabwo ndi imbata yayo nzi ibyo ngarukiraho ni ukuvuga ngo rero mwebwe muri ayo madini yose kigufasha nicyo kintu cya mbere kigukura mu bibazo kuko njyewe nk'iyo ndi by'ukuntu mvura abasazi n'abarwayi bo mu mutwe n'abasazi babasazi bafite ibisazi biba byabasabishije tujye tuvugisha ukuri tujye tubyita inyito yabyo ariko nitugera naho ngaho umuntu yasaze ushaka kubigorora ngo uve gutya na gutya ngo ni umurwayi w'umutwe ariko arwaye iki nyine cyangwa arwaye cyatashije ubwanwa ubwonko bwe bwatakaye ubwonko umusazi sibyo munyamakuru nibyo kabisa ntuze kuntesha umutwe nawe nibyo sarongo umuntu yasaze nanjye ubunsari yangana aba nasaze nyine ariko ibyo mvuga si ubusazi ariko noneho ok ni uburwayi bwo mu mutwe ni ukuvuga ngo umutwe rero iyo wamaze kugeraho uburwayi bwawe bishobora kuva ku burwayi bwa siteresi bishobora kuva ku ndwara yakurenze yagiye ku mutwe wa diyabete puresha ugata umutwe ugarwara sitoroke ubu ntabwo ngo ukeneye kubera ko aho ngaho ukeneye inama za kizungu ukeneye gukenera abaganga ba kizungu n'abakansarazi bakansarazi ni abantu bazakwigisha uko ugomba kubaho wikwiheba ugomba kugaruka mu murongo kubera ko iyi ndwara yakugejeje ahangaha washanyara iruhande rumwe ushanyarajwe n'uko ufite akazi kenshi utaha umwanya
ubuzima bwawe. Ubuzima bwawe nta mwanya wabuhaye nyine. Nta siporo ukora, wirirwa kuri internet uri muri computer online, ugeze aho ngaho. Umutwe wawe ntiwamenya ko wamaze kuzamuka ngo ibintu bigere kuri 99% birarenga, urwa stroke kwitura hasi ujya kwa muganga bakubuza kongera gukora akazi. Abantu benshi muri kunkurikira muri mu ngo zanyu murwaye stroke, muri mu ngo zanyu mwitse mu kuri televiziyo ariko mudashobora gukora akazi ngo ujye kuri telefone cyangwa kuri computer. Aho bitarageraho rero giye mwikemera kubibageraho. Ngaho sabo w'idina gusengere. Goreka ku murongo turebe. Sawa mu myizerere wizereramo tujye kubigaruka. No, tubitangira bitari byabaho. Niyo mpamvu ufite umuntu muri mu rugo muri umuryango mugomba kwirinda amarozi hakiri kare. Mukitsirikisha. Yewe mfite umuti wo gutsirika abantu. Mukabaho mutaroga, mukabaho mutarogwa, mukabaho mutanarogesha. Mumbona nka shitani. Abenshi mwaje wanjye ntimwambona, abenshi babagiye ahandi. Abenshi mwafashe amafaranga mweza kweza mobile money mutanazi zari ni ya telefone yanjye. Abenshi mwarabeshwe mwanze mucika intege muravanga sarongo urabeshya njya mbabona bamwe na bamwe, ariko umuntu wabonye sarongo kamwibona n'amaso yawe ukamugeraho ukagera iwanjye wo nkorera ntabwo bishoboka. Wabonye ibisubizo? Ntabwo bishoboka kuko ngiye nkubwiza ukuri, nkubwira ubuzima bwawe uko buhagaze, nkubwira ko urwaye ikizungu cyangwa urwaye ikinyarwanda. Urwaye ikinyarwanda nkuvure ikinyarwanda, urwaye ikizungu ujya kwa muganga wa kizungu. Kandi ngo nzakurangira ivuriro rya kizungu kuko abavura barahari. CHK hari, Faisal hari, kuri Legacy hariya barahari, naho reka nuvuga ngo ndabamamarije, i Kanombe harahari n'ahandi hantu henshi hano mu gihugu bavura i Kabgayi mu maso. Ariko uzahura n'abapfumu bakubwire ngo ndabona ngo amaso nkawe nguriya muturanyi wawe guturanyi n'umuturanyi. Uzahura n'abapfumu basega pfumu bakeneye 2,000 akuyobya kugurisha isambu yawe kugira ngo ugende ngo ntabonye bitari byo. Akubeshye. Uzahura na pasiteri runaka gusengere akubwire ngo ngewe ngo ibintu mbonye ngo Imana ngo iramwe ngo igisubize iki ngiki ngiki narangiza kugisubiza kitari cyo. Imana irambwe ngo imbwa ugasoza uriho ngo karimo amadini n'amashitani adashoboye kuyasengera ngo have. Gurisha iyo nzu yawe uzane turi mu rusengero ugende ugiye kuba muri Amerika. Hari ibintu bintera umujinya yo kugurisha inzu se biguteye umujinya sara ari kugurisha inzu gusa. Hari ibindi bintu abantu babwira abantu ariko sara ngo bambona bakavuga ngo sara umuntu ni shitani. Nareba mu mbaraga nahawe kugira ngo ndebere abantu nkaseka nkanababara kuko abantu turi injiji. Hari umufuti wanjye uri kumbwira ati sara ngo ndamwemera cyane yitwa Musuhuza. Turagusuhuje cyane. Yitwa Nsabimana. Nsabimana. Yitwa Nsabimana. Barakwemera cyane ko ari kumbwira. Nsabimana gusuhuje, urakoze cyane kuba urimo kunkurikira. Hari undi muntu utubwira ati ariko wamuhaye nimero ya WhatsApp yawe. Ni iriya. Iriya. Ndaza kumuha n'indi. Iriya iriho ubu ngubwo wowe udukurikiye wicaye muri salon. Uraza no kuduhamagara mu kanya mutubwire. Ese ibintu mvuga ndababeshya. Ikintu nshaka ndashaka ko kino kiganiro sinkeneye abaterankunga ngo ndabasanga mu ntera inkunga ngo sara ngo nta nkunga yagusabiriza muri mato ngo nsabiriza kujya kuri televiziyo nk'ubu nkicara nkaba ni umunota ntabwo ari kuvuga ngo ni impuhwe za televiziyo cyangwa ngo bampromotinze. No, ahubwo ni ibiganiro nagiranye nabo kugira ngo nshobore kuza kugira ngo mumbone mbigishe kuko benshi babigishije inyigisho za Matayo na za Yohani na za Yakobo n'iza Abisirayeli n'ingendo zabo. Abisirayeli nta gisekuzo cyawe ufite muri Isirayeli kamubwiza ukuri. Sogokuru wawe uramuzi, nyogokuru wawe uramuzi, nta foto yawe imanitse muri salo ya nyoko wawe ukubyara na so hamanitsemo iya Bikira Mariya, hamanitsemo n'iya Yesu n'iya nyina we biri muri salo iwawe bamanitsemo, ariko ifoto ya mama we ntayihari. Niba inahari ntabwo iha agaciro. Ariko umuntu wakubyaye nagutewe umusarane niwe nyoko wawe wakubyaye, niyo mpamvu wamanitse ariya masoro amafoto muri sari wawe. Uwo nguwo umuha agaciro mbere y'uko umanika ayandi mashusho, kuko iyo yakujugunya mu musarane cyangwa se yagushyira muri prudence. Abana mbabarire, prudence ntabwo muzi ibyo ari byo. Ariko ndabivuze ni agakingirizo. Ntabwo ari kuba
kano kanya wita umanike mama foto hariya muri salon ngo Yesu warabikoze aho wabikoreye se batariho nta abantu bajugumwese musarani usa nta bakibikorerwa ntandazi hari abagabo banyu bacinywa bagiye hari baza kujugunya abana mu musarani nta ipoza ari kokereje ubu hepo none senyine ubwo wowe shima kuriho shima ko wibona uriho kwanza ushima n'umubyeyi wawe wakubyaye ngo ufite ubuntu ufite so na nyoko bubahana bari mu murongo umwe bakundanye babanye bari hamwe bafashe igihugu gutera imbere birirwa barwana uvuye mu busambanyi uvuye hangaha wa mugore narakubwiye abo ngabo nabo shetani bari baragoragoza arabazunguza ntabwo nabo bamenye ko shetani atarwanywa gutyo wasaba shetani ngo aramuterwe n'abarozi akirirwa azunguza urugo rwawe utazi ko ari uko ngukora uzunguza ahubwo ukavuga nti mana mfasha ukajya mu rusengero bagasenga mu izina rya Yesu Yesu yaratubwiye ngo mumere nk'abana b'inshira mugire ubwenge nk'ubw'abana b'inzoka kugira ngo mushobore gukemura ibibazo byanyu nuko mugomba kugira ubwenge mukamenya ko kwa gakondo hakora hashobora kuvura ukamenya ko uvuye kwa gakondo bakuvuye ugomba gushima Imana yakuyoboye ku muganga gukora akakuvura yaba sawa ngo yabundi mwankurikira neza ntabwo rero Imana yigeze ikorera mu bugoryi none se ubungubu abashinwa cyangwa abahinde basenga inka ntabwo batazi Yesu ntabwo bafite amafaranga abashinwa bagize kimwe cya gatatu cy'abatuye isi ntabwo bariho bariho cyane sibakora amanywa n'ijoro cyane none se ngaho muzajya mu ijoro mubasige tubafite amafaranga yabo igisubizo niba byishakamo buri munsi yakitirirwa muri Yesu azaza ku ntwara nubwo ntaba ntakoze mana nyagasani rwose ndagusabye uyu munsi umpe ibyo kurya ndagusabye ngarurira umugabo ndagusabye hare utare naho namugarure turebe imyaka umaze ushe ubikora ni ingahe usenga gutyo byaranze umugabo ugomba kugira inyota yo gukunda umugore wa mugore we nawe ugomba guhindura mu myitwarire witwaragamo mu rugo ningize kubibabwiye ndababwiye nti niba uri umugore uri mu rugo gira isuku cyo cya mbere hygiene gira isuku umugabo wawe azakwifuza gira umwenda wambara mu rugo gira umwenda ujyana gusenga byose bikubereye amaherena umusatsi wikore neza umugabo azakwifuza kandi azagukunda ariko wiza n'ibikungugu ibice byose ngo ugiye mu buriri neza urarusenga ngo mana mfasha uniriye mu kazi ngo umugabo ntabihe agaciro abihe agaciro gute wiri ucuruza mu isoko urajura aryana uvuye guhinga ufite uburimiro hanze ujye gusenga ngo mana mfasha ngo umugabo arananiye ntabwo bishoboka abagabo benshi harimo n'abagabo batize mufite batafite imitekerereze iri hejuru cyane nk'iy'abandi bafata ibintu gutyo nyina kumva ko ari uko byahagombye kugenda akumva ko gukubita ari umuco wa kera kumva ko gutera imigera ari imico ya kera abo ngabo nabo barahari muri sosiyete kandi nabo ni benshi ntabwo bazi imibanire y'abantu n'abandi ndabeshya se barahari mwebwe banyamujyi namwe umugabo wunga kanya umugabo wawe yicaye mu kabari yaraza gutaha saa munani nataha saa munani waza umutuka mugire amabyi wanjyegera w'amafaranga wayanywereye ariko nawe naza kugera mu rugo araza kugenda n'abatongana kuko yasinze nawe kubera ko azi kusa utongana araza kuguturisha araza kuza gutuka naka kanya hari uhageze mu rugo ndibwo ndababona hariya wewe waravuga ngo tango cyacyo kiravuga ibiki ibyo ngibyo ndimo kukubwira wa mugabo urimo kuvuga utongana nakanya tuza muze kumenyera gende umuntu mukuru kandi nakubwira ndabizi tango cyacyo ngo se kiravuga ibiki ibyo mvuga ndabizi wakigaba ngo dore ko gikano y'amaso aho uvuze utongana n'umugore yaguteke ibyo kujya biri kumeza ntabwo ugiye kubirya ahubwo ugiye guca ujye wari burushete wariye n'ibirayi mu kabari umugore wawe se abigaburire bande se abihe umuzamu se abihe umukozi wo mu rugo se abirye mu buriri bwawe se aburyamemo oke mbabarire ariko ni umujinya mfite nakumvutura kwanza wowe nakumvutura sano guru umwe muri benshi n'abavutura ubu ngubu muntu y'umujinya tugiye kujya mu ndobani indobani igiye kuroba noneho noneho indobani igiye kuroba ndashaka kuroba umuntu kuko amasaha yiwe aratujya ari rukanga reka turoba umuntu iroba umuntu ndoba umuntu murubi ndoba umuntu murubi
Wajiru muna wawo doa mesaje hali ya turubu muna. Na muna kwa mesaje mundu muna. Oh yeah. Okay. Ziri hani wanchi. Zira yuwa wa kitrivu ya mungu. Na ziri hani wa mungu ya ngoroba baanu. Ngoroba wa wadu tindi. Yee. Yee kumuru bija wa ruku. Ngoroba masamachi. Yee kuroba baanu. Yee nje kuroba munu muteke hana kumesa. Yee. Banze nuumve. Ibye. Arobo unga tani hana. Mhm. Lekanze ngereke banze ngorobe rumunu. Arumunu wanya ndikiye mesaje hana yonda isoma. Arambwira ati Sara ngo ubushize nabivuze ati Sara ndagusaba uzandobere umugabo wanje umugabo wanje ariko ntazabimenye ndashaka undobere mfite ebe neza mfite murumuna wanje hano bamwita ni ngombwa kuvuga amazina ye ko yakora bivuze ariko reka ngiye mbivuge bamwita Emerance murumuna wanje ndubatse mfite abana babiri ntabwo ndi kuvuga amazina yanjye kubera umutekano wanje n'abantu ko banzi ariko murumuna wanje yita Emerance arashaka kunsenyera mfite amakuru yuko ashaka gushakana n'umugabo wanje gye tugakora divorce kwerako amaze gihe antoteza ngo dukore divorce ngo naramunaniye kandi ntacyo ntakora saro ngo kugira ngo umugabo wanje ankunde anagira ngo menye koko uyu murumuna wanje yita Emerance ashaka kuntwara umugabo cyangwa ngo yebe ariyo pressure mfite y'umugabo ansaba gukora divorce ndashaka kumenya kuri muri ibyo ngibyo ubwo ngugo umugabo yamwe ngo yitwa Jean Claude ni Jean Claude yamuvuza amazina ariko yanga kwivuga reka murobe reka ndo kwanza ndebe nomero yampaye ni 3 yampaye z'umugabo we yamaze uyu mukobwa nkanje mu bwenge bwanje rero reka ndobe manze mpice kuri uyu mukobwa kubera ko ndumugabo cyo muri Emerance ariwe murumuna w'uyu mugore ubabaye ndobe uyu mukobwa kuba kobwa ndabizi bo bagwamo cyane kurusha ararubika cyane reka murobe murubi reka ndobe uyu mukobwa akoze cyane kamane murobe ture Emerance ese mushiraho kamenyetso Tanga akanyenyeri Oya kamanze mureke kamanze mpamagaye wa mudamu kugira nuko ari ku murongo noneho mbone kurobesha uriye abategeje ndo bari muri benshi ndo bari benshi Chiemo Nyirango bayo baranyumva Mikoronyishize hafi Nibiza mu telefone yanjye amashitani mu ndeke rwose umuze kuntesha umutwe Kare muzaho gatondi mubana wo mama Jorine Yamaye nka uri mu bana bazo nyitawe ni Sara ngo muvugana Ni mu kigani ndo bana Alo Ndo bana sigiye kwanga mwoka byaramo arankupye ngo ari mubana kandi yari wamaye message ariko nomero nkoresheje ntago ari yandi namuhaye kanongere muhamagare ngizongera yoza amahirwe turebe ndobane ko yafata umuntu ni yanga tnahuta alo ni Sarongo muvugana Sarongo ni Sarongo wanyarikiye message kuri nomero yanjye yindi umbwira ko nagushyira mu ndobane kugira ngo nkorobeshereze umuntu wawe Sarongo ndakwibutse rwose. Nese ko warunkupye. Urambabarira nari ndi mu bana njagaraye bana babanjagaraje. Eh okay. Ntabwo nari mfite umwanya rwose. None rero twihuse. Ego. Amasaha yadufashe cyane cyane. Ndagira ngo ndobeshe wa murumuna wawe. Wambwiye ko wamwishyuriye universite n'umwe kumwe n'umugabo wawe wamuvanye mu cyaro yarakubabaje. Wampaye message nandi wonyisoma hano. Abantu badukurikiye bari hano. Yego, narabikubwiye byose ko byagenze. Washaka kumenya ukuri. Ashaka kumenya ukuri. Nkamenye se koko niwe cyangwa se nashakira handi nkamenya ukuntu ibintu bihagaze. Okay. Fasha rwose. Witindaganya rero reka guma ku murongo. Reka mushyireho uteteke. Ujye kumuhamagara? Ngiye kumuhamagara ariko wowe uteteke uraza kumva ibyo aza kumbwira. Okay, ngenda ceceka. Ceceke uraza uteteke ugume ku murongo wumve ibyambwira ko ari byo nambwira ibyambwiye uraza kubyumva. Yego.
urumva yego ndakumva sawa ndiwe ndamurobesha ceceka ninkubwira ngo uvuga uraza kuvuga cyane rwose aho kasante Ado, isi zawa ni kirimo kuza? Ya byumvise ndumva urufunga ruri yongiyo. Ah, ndamubona. Ah, ina muhamagaye banza hitsa ariko ro telefone gatwumve. Kanda akanyenyeri, kiyohereza cyane. Allo? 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 Nemera se tuvugana, murabambisha ri. Ura hushiri, umeze ute? Ago ni shiri wawo. Kandi unzi shiri wawo mvugana? Ni Jean Claude mvugana? Ano wase wase, undi yanga amasa uvangu ya siri ya khe. Ana kuzi kali. Alo? Umba? Ah, esa jenda. Guma kumurongo, esaka akata telefone, mbishiriko atariryo neza reka turebe ko nabonye nkamubona. Nce mu zindi nzira tuguma ku murongo Imana idufashe indobani ntabwo biba byoroshye ntabwo biba byoroshye numva ise bikoranabuhanga bizijya kuroba umuntu ibindi bibazo kugira ngo kumenye ariko ndaza kubereka jyewe Ese kurimo kunkupa ntago nzi sheri ni papa ganza papa ganza he papa ganza sheri wawe sharagwe ariko ziko na utakibuka neza koko se nase tuzo na ndi mugeze te sheri uri mu bitotsi wasinzira ahubwo na bizi gahora tuhitanye ni sawa ngomba barakaza Eh ndakwabariye sheri. Ambabariye. Ndakwabariye rwose. Ah, bizu. Bizu bizu. Merci. Mera umeze ute se? Sa umeze neza. Shala ndavuye mu rugo njya ku ruhande cya kikuru cyawe cyari kimereye nabi. Cyagatsindwa. Eh, yagare ingore nayo. Tuzakimaze. Ndese ko cyambyariye abana nta kundi tuzabunye tubane gucyo ariko Ya gahunda ya divorce ni mara gutungana bindi bizagenda neza. Eh nukagira imitima y'abana ndahari. Hari kindi kibazo? Uzabarera? Bubitse kamashinge kuyarangiza ku bwawe. Eh cyane rwose. Ukitangora nyuma ya se ni ikibazo karikara. Na kimwe abavanga umutungo ngo iki ngo ngo twara kwishyura nawe kwishyura mu kandirwa mu rugo yicaye. Wera ni cyese? Ngara kwishyura. Ya fata kongira imbata yiwe ngo ngiye yaranishyuye. Ngahibaze nyine ahubwo ikintu ngiye gukora ikintu ngiye gukora abanyamategeko banjye bamaze kuza byose twabiteguye divorce ndumva itazarenza muri ukwezi kwa gatatu ariko rero ntabwo kuzarenga ahubwo nzayikorera hanze y'igihugu Sayikorera hanze y'igihugu. Mana we, ubu se twatugiye gutsinda nge nawe. Twatsinze ahubwo. Sankine cyane mbwirwa ni iki? Amashuri umaze kuyiga buri kimwe cyose urayamurusha guse. Niye kata yamufasha noneho twihuse mfite hano ari mukuru wanjye ugiye inama nako mushiki wanjye ashaka kuvugisha nawe akubwiye nawe yarabyishimiye ko tugiye kubana tukareka kiriya kintu nagira ngo umuvugishe ari ku murongo noneho umuvugishe nyine mwibwirane hanyuma noneho nurangiza umubwire mbese gahunda zacu yakumvaga ari hano hafi yahumura tuba turi kumwe alo muvugisha wamwumvise namwumvise rero nimuganire alo
kuko ine barabampaye ngo mu ruhuze. Akubwiye ko tibande. Ambiye kandi mushiki ushaka umuntu w'ishuti ushaka ukunduza. Nyine ni umuntu babanye neza tunabireza. Mushiki. Yego. Ok. Kamera. Ndagira ngo unyumve neza sinzi nimba urimo kunyumva. Neza ugutwi, uneza amatwi yombi. Ndakubaza ngo bite, bite. Ubu ukeneye kumenya ubite byanjye. Iguta nitwumva. Ese ukuruye ijwi byonyine ukuruye ijwi urukumva umuntu muri kuvuga narinde. Ntabwo uramenye uwo muri kuvuga n'uwo ari we. Ewa! Ariko wowe koko nawe nkoreye ibi. Wowe koko! Ndakwiyamye wishaka kumenya ngo ni mama nde, nishaka mbe na mama nde. Kuruva kutese. Uva. Kure mu cyaro. Mama Prince, ele é uma ganza. Alô? Mama Prince? Mama Prince? Mama Prince? O que é que você quer dizer? Mama Prince? Mama Prince? Mama Prince? Mama Prince? Mama Prince? Uri kuri BTN TV isi yose irakumvise ko ushaka kwiba umugabo w'abandi abantu bose barakumvise. Ese wati yadutse ariko narumiwe koko. Uragaragaye sirakubonye sirakose. Bakigoryi. Yagiye. Emeraza izagenda agiye nanutse. Wamwumvise? Je twasika gabira babashe. Umva. Mama Ganza. Ihangane. Ihangane utuze umugabo wawe ntumuture nabi ubanze utuze tuzabyikira mu dukore counseling. Niba ngombwa tuzamuha n'igihano. Indobani wayumvise ko imurobye aguyemo. Ukuri washaka kumenya ariko urakumenye. Ukuri ndakumenye. Anawe.
si icyo nashaka ukuri nakumenye kumuma ande mwe wanje twose umva umva banze nyumve neza ndakunga ihangane ihangane zo zakuganiriza mu gikari tuvugane uko ubu ngubu ndi ku televiziyo kandi nata irandushiranye ihangane tuzavugana nzaguha igisubizo kizaboneka mbukorera akantu byihorere nagira ngo tubaye tumenye ukuri wakumvise siko washaka kumenya mu ndobane ndakumenye sarongo ndakumenye wakoze utuze umugabo wawe nataha niba atari yanataha niba bari kumwe sinabizi ariko ibyo ngibyo utuze turaza kumenya ibyabyo tubikurikirane sawa sawa humura Ahabyumvise. Bara utrenga imiryango. Ntabwo nyiteranyije gute se kandi uyu muryango se wumva wabayeho. Wenda ntabwo utrenga imiryango saru. Reka nkureho telefone nshyireho abantu batugira inama. Niba nteranyije imiryango barabivuga. Teranyije imiryango. Yewe ntabwo nteranyije imiryango kubera ko. Kubera ko uyu mudamu arababaye. Kandi bamukiniraga ku mutwe. Urumva umuntu wari warasezeranye arashaka gukora divorce kubera umuntu. Yari umuntu wo guhamagara. Twumve, tumwumve. Twatwanye twumve uno muntu nayo ujya tubwira niba ati icyo mbasaba ni ukugira inama uno mudamu gutuza kugira ngo urugo rwe rushobore kugenda neza. Indobane yafashe uriya mukobwa yamugaragaje. Halo? Halo? Aranyereye? Icyo mbabwira ndashaka ko muvuga ku byo tubaye turiho. Aragaruka. Aragaruka bari message zirimo kuzaho indobani ntago igamije gusenya imiryango ahubwo irashikanyije kugira ngo tumenye ukuri uve mu nza n'uwo mukunzi wawe utagukunda aveho agende ushaka kundi wo gutumwanya halo halo ko mutavuga katwumve uyu ngo Halo? Yego? Ndobane tiguchamu igu kuri ngiyo. Kujugunya no kumeza otse. Kujugunya kumeza kare byo kubesha bese. Yara kumva cyane. Naye ndagushuhuje mukomere. Ndobane wayumvise? Ndobane kuri umuntu aragaragara. Halo? Ibaza abantu babana mu rugo amwishyurira amashuri muri Erika uriya mukobwa yemera asiga muri Erika ari muri lisansi ya nyuma yakira n'uwo halo yego mwabyumvise ko uriya mukobwa yashaka kwiba umugabo w'abandi kandi mukuru we yaramwigishije akora ibiki byose nuko nuko murakoze katwitabe n'undi halo yes ndakumva ubu ngubu arirukanse hari undi halo barabyigana abyigana ariko amasaha ari kugenda asatira umusozo halo halo indobani mwayumvise mwayumvise rwose mwayumvise inama ki mwagira uriya mama prince mama prince ni ikigurye cyane cyo gutwara umugabo w'abandi oya emerance emerance niba ushaka gutwara umugabo w'abandi emerance ni ikigurye cyane rwose namwumvise umuntu yaramwigishije aza mu rugo akorera iki byose ariko arashaka kumuca inyuma nabikurikiye abantu twikururira n'ibibazo byacu badukora sawa urakoze cyane turagushimiye nuko nuko twitabe n'undi bariho barabyigana halo halo
Halo, masaha wa dufata lo? Halo. Yes. Twita umuntu. Okay, ufungu. Yego asani. Ngabakarongo. Yego, jonatawaje. Yego. Ego. Zaro ngono mutaramu. Ewo muko wa mushakirijano. Arabone igihano kuko arashaka kwiba urugo rw'abandi. Cyane rwose ahubwo mutubwira aho mukorera n'icyo bisaba. Nikorera inyamata mu Bugesera ugeze kuri garugira mutara kugeza kwa Saro ngo akorera. Inemone yawe. Ni yange bakuri WhatsApp ntabwo nshaka umuntu yihamagara. Nda mutega amatwi aza kubaha nomero zo kuhamagara. Eh, reka tuyandike. Ego. Urashaka? Umaroji. Yego. Umaroji ubwo bushobora bufite uko bafata akabacekirira. No kubashira hano byose birashoboka. Ko gasaze duhurira muri roji birasaba iki? Ariko abantu bari muri roji kare benshi zarunga ya masaha. Baga duhurira muri roji. Bacekira. Ukamwumva kano kanya bisaba iki? Tabundi wundi. Hello. Yes. Hello. Muraho neza? Umaroji. Ni meza. Naje hano kirenze kingi cyubuye amaze kucyura nagiye kwihana kandi n'umugabo we nawe yamenye kuri ntago ay divorce ntago gikozwe ubwo tugiye kureba ubyo dushaka ba kansaraz badufashe ubwo azashake mu mukuru we amusaba imbabazi anihane kabisa imbere y'ababyeyi kabisa murakoze niba mwashimye indobesho ubwo numvise abantu mwese mubishimye kandi akantu urimo kurobesha ni indobani yo mu mazi Bani bayumvise kwira umuntu Ishira umuntu hano ku meza tukamwumva ibitekerezo bye Niba ari umukobwa wagushukaga akagaragara Ukava mu murongo wo kujya kunyuta igihe imyaka ibiri ishire kandi wagombye gushaka undi Ntabwo mbishaka jyewe Ntabwo nshaka ko tumara igihe duta umwanya Rwose Yego Niyo mpamvu nazanye indobani hano kuri televiziyo BTN abantu bakabyumva Yes. Indobani aza gukora ku bantu benshi murakoze. Murakoze cyane. Asante sana. Ramuki. Barabyigana. Yes. Indobani wayumvise? Yego. Eh. Ufate nomero zanjye naza kukubwira mvuye kuri televiziyo ko dufite umwanya muto wo kugusuzumira kuri telefone kuri televiziyo. Usigaye iminota mike cyane. Ufate nomero yanjye ngiye kuzitanga uraza kumbaza nyuma mu gikari. Asante. Hello? Yes. Ego. Ego. Ibiki?
Iki bimeze tubwire ku ngingo twari turiho y'indobani wayumvise gute? Ingingo y'indobani ndiye naye bekana bonanye n'ashaka muzabimbaza. Indobani uko bigenda umpa message ukangwe ndashaka kundobesheje uyu muntu dufitanye ikibazo kiri iki kugira ngo mwumve ko ari byo nkabisesengura nza nkashya indobani kumeza nkahitamo mu bantu bamvite nka nawe nkagufasha. Ihangane kabisa. Agumya tsimbara re ku rugo rwe yo gusenya. Asante sana. Asante kabisa. Yarazi ko ari sheri we bavugana. Urahiye nyine ariko nyine urumva yashaka gukora ibintu bibi ari ibintu nkiri. Kabisa. Asante sana. Nota imwe iratujyana. Sigaye nota itatu gusa. Itatu. Ngira ngo muri iyo nota tureka mpaye ntange numero. Yego. Ngire n'abantu. Abantu bamuhamagara mwe muritse. Nabyumvise mwese mushyigikira indobani. Ntabwo uribuze gusinzira rwo barara guhamagara. Indobani mwayikunze. Iyi numero iri hariya mu nyandikira kuri WhatsApp. Ntabwo nshaka ko muza ku telefona nyuma y'ikiganiro. Wiryamije uri ku ndaza kuyishyiramo kode n'umunya ku telefona. Kuko gihe mfite umwanya muto wo kubumva kandi ndabakunda mwese kugira ngo mushobore kumbona biba byoroshye. Ufite ikibazo mba ndi mu kazi. Reka twumve uyu muntu umwe twumve. Hello. Kubyutse ra. Sarongo muguhe. Arakumva. Arimo arakumva. Mami. Arimo arakumva. Ndakumva mbwira. Iyi ndobani ntabwo ari iyo mu mazi niyo mu kirere iraza ikagushika aho uri ikakuzana hano ku meza isi yose ikakumva ikakota nk'umuriro yagiye nawe barakuroba tu nanjye barashaka kundoba none rero jya mbabwire ngo Sarongo kureba mu karere ka Bugesera ugeze kuri gare y'Inyamata bwira abamotari uti mugeze kwa Sarongo ahakorera bazakuzana kugeza ahantu nkorera uzansangaho nicaye nkurebe ibibazo byawe ngusuzume nkukorera indobani yo gusuzuma hariya noneho ndebe ibyawe byose nkubwize ukuri ntabwo nzakubeshya ntabwo ndi umutindi nta nubwo ndi umukene ntabwo ndi umukire nta nubwo ndi umukene nta nubwo ndi umutindi nimba aho ngaho mfite ukundi mfite nuko mfata abantu nawe mfite uko mumfata nkuko munzi ntabwo rero ngewe ndi umuntu uri aho ngaho kubeshya kubatekera imitwe impamvu ndazanye indobani ni ukugira ngo niba uri umusore uteje umukobwa umutwe tubimenye kano kanya tubicemo kabiri ujye gushaka undi umuhungu wawe kubeshya umve Florentine Florentine bite telefone yanjye ihita ikwandika amazina nanjye ni indobani yindi ndakumva nikore iyo ndobani iboneka indobani banyifite ndayigenda na ubwo bakumbwira uti ndashaka kundabeshereza umuntu hano nkwereke Nikita ufite umuntu uroba se Niko Nikita ufite umuntu wakuzengeje nzamuroba tumushyire ku meza tumugaragaze ubundi yo gutesha igihe kandi atabizi ntabwo wumva n'indobani agize igufata se nyine n'ubundi Florentine rwose Florentine ndagushuje cyane Florentine kwareba ho niyo simba avuga reka ntange nomero zanjye Florentine arimo kuvuga nawe ni saa sita reka tugire nomero yanjye fata nomero yanjye 0 7 8 yego Florentine 3 2 7 8 8 2 0 7 8 7 2 8 2 nayo iri kuri WhatsApp ushobora no kuyihamagara tukakwitaba tukakuyobora aho dukorera cyangwa se ukagera mu karere ka Bugesera ugira umutari hari kuri gare y'Inyamata tugeza kwa Sarongo aho akorera pana mu rugo kuko ngira aho nkora naho mba Facebook ntuyigeho kuko ntabwo nyikoresha kano kanya nomero yayindi ni 0 7 8 y'umukozi ushobora kumpuza nawe 0 7 8 7 8 4 7 8 uwo ni umukozi ushobora kumpuza nawe igihe wambuze ndi mu kazi ukamubwira ngo ndashaka kubona na Sarongo nacahe mu zihe nzira akakwereka
nkora ku bintu by'ingo kugarura umutima w'umuntu awutera inyo tukagaruka ku murongo ibyo byose ndabikora umuntu akajya ku murongo ariko indobani impamvu nayizanye no kugira ngo tumenye ko kuri mu hano imbere mu byumva namwe hanyuma ikindi kindi nababwira nuko nyine nkorera mu karere ka Bugesera ugeze kuri gare ubwira mutakigeze kwa twara ngo hakore hanyuma ikindi nuko ungezeho ntashobora kukubeshya nkubwiza ukuri kuriho ikindi cya kabiri umuntu yakwibye bitari byamara icyumweru bitari byamara ukwezi amagara umbwire winsobanurire ngufashe muri ubwo buryo bw'ibintu byinshi nkora mu bivuzi amahembe amagini ibyo bakuruza ibyo byose abarozi kumugaragaza byose ndabikora murakoze cyane reka rugishimira kugiranye ikiganiro cyitwa impamba y'ubuzima impamba y'ubuzima impamba y'ubuzima ariko tugadufitemo naga segment kamwe kitwa indobani ndobani ariko ndabona ko bakoze cyane reka tubwire rero ko iki kiganiro kizahora kuva kuwa Cyumweru hari indi ndobani isatanu cyumweru hari indi ndobani zaza indobani zaza izaruba noneho sinzi n'umuntu izaruba noneho izabikaze reka rero dushimire pasare kuba ngabwo igihe matubabwira ngo tugiye kuryama hano mukanya tuba turi mu kiganiranga mukanya reka twiryamire reka rero tubashimire mwese mwansukira ikiganiro reka impamba y'ubuzima impamba y'ubuzima kizakiza buri cyumweru isaha ine kugeza isatanu reka rero tubabwire ngo nakagaruka cyawe amina